ariko nkubije umuntu aba yakomangiye nk'ibi ngibi biri mu biki nawe ndebere kwe kandi uhasanga byose bihennye hano mu rugo asike abantu bangana gutya mu rugo wasanga biheneranye byose izuba riri hanze ntirisanzwe umuntu aje yiruye avuye kubihahira ariko ubu ngubu birihe koko ese wari waje ariko se papa none ibintu bikiko uziko koko warunyishe hoya sicyo naringamije none warugamije iki ujya gutora wirubira ugarakurira nirwo naringiye gukomangira ubonye aho nakomangiye mwese muhunamye hariya mu rugo umuntu agakomanga rimwe kabiri gatatu mana yanjye ubu rwose nari namaze kugira umujinya wo murandura nzuzi ku buryo n'icyari kunyitambika ntabwo byari none rero wari ubuntuye nuko ari Imana ikiza ukuboko nabundi warumwe ku mateke imyumbati n'ibijumba ariko yose nakubwiye ko atari cyo naringamije wenda kuko nshimye ko atari cyo warugamije kandi ukaba warumpushije nese ubwo wabonaga ruriya rubuye n'urukubita ku rugi rutarahita rushwanyagurika bari gushyiraho urundi ako kanya kandi nari umwanya byari kuntwara nshimye ko bari gushyiraho urundi noneho njyewe iyo rumpitana ntabwo rwaguhitanye rero nta n'isoni cyangwa wagize ngo abona gukwiye nta bandi bahari sha ubwo se ni hehe ntucyokoze sha ntucyokoze cyane muntaza la kisanze na semana yaza la toujours na ye onzambe izo mono izo moko mbega uburyohe bw'ikijumba we ikijumba kiraryoshye kanze narurire aba bana ndebe ko ambanza ahubwo se birabakwirara ariko umugabo niwe ndi buhe binini ibi ni iby'umugabo gusa si ibi ngibi nabyo ndabyibikira uburyohe bw'ikijumba baryize ubwo ko mushyirireho utuboga ibi ni iby'umugabo aha mbega mwaje karibu dore agateka yewe wawe mwaje neza uzi ko utavutse mu imara cyangwa mu nzara reka izuba riri hanze ryari rimereye nabi umva gira utuzana umuntu adusamure dore nari nzanye isonzo neza neza nka bya bindi Yesu yapfaye yewe reka nkuzanire urebe ko washyira mu nda yego sha ibijumba n'ibyandi byo mu kabande yego n'ibyandi byo mu kabande nta mahunge byarakuze biteye ubwoba ingwino wicara iruhande rwanjye dusangira ariko sha ntago nabijya ngo imanuke utanyicaye koko si kodesi mugabo ndagihera iki kijumbara ariko ni kinini hariya mu kabande harera rwose uriya muri murera harera rwose mwahahinze ariko akanya gatoya nawe nari nzi ko hava ibijumba nk'ibi yo ese bana ntabwo muri buze kurya
muze mufate ibiryo sha mwabyanze muze mufate ibiryo muze mufate ibiryo barimo barakina amabigi oya muze murye muze murye hakiri kare mufate ibiryo murye buri muntu afata ibyo ariko ibintu byose biko bigenda buhoro no kubiryo utafashe ibiryo hari kubiryo urikurura anishira icara nawe ngwino mucyaro ngaho nimwegesha nimwegereye bari bwakirije Hano ufata imboga ahari papa arimo gushaka kumpa arashaka kunyumvisha ku kijumba kinini uko kimera arega papa ndabizi turi inshuti kandi abizi ni njye njyenyine akunda none se kandi bigenze bite ariko mama nje ndarengana nahereye kare hose mbona papa arimo gushaka kuma ku kijumba ngira ngo ari gushaka kunyumvisha ku kijumba kinini kimera ngize ngo ndagifata ahita era wanuri wigeze ubona njye nwa ku kijumba ibyo byisho bya cyangwa ibyo twibye byigeze byumva mvuga ngo kira ku kijumba iyo mbwa kwambwa kandi agasuzugura umaze kuzana muri uru rugo kagiye gutuma nkutekesha mu rubuge harya hepfo mbanye nayimbwa ariko ubundi abana b'iki gihe mwabaye muti kuko mwabaye muti iyi rero iyo mwicaye muri kurya mwahimbawe muvubata muhandagura wagira ngo nta ngomba muri kubikanjakanja ngo mu bintu zajya muba muri kumira bungure niko uzi yuko twewe abasaza iyo twicaye turi kurya urumva turamanza tugakanjakanja tukabyumva neza bikamanuka byanoze uramva wakintu none
jebera nkawe urumva uratinyutse utoba ibiryo ndi kwirira kubundi ikindi kintu utaruzi uzi ko umuntu mukuru buri iyo yicaye ari kurya ariko utapfuna yumva urunovera n'uburyohe bw'ibiryo uzi ko ari nako mu mutwe bari gutekereza ejo hazaza ibindi nta n'isoni none ngo naguhereza ariko se nimucishe make ubwo wabona murimo kokora ibiryo kuko abantu b'abagabo bangana gutyo yagira ngo ariko se uruvuga gutyo byose ibi byose se wowe bite ko duhinga umurima wose itarasiyo tukarangiza twenyine ibijumba bikarangira byose ibijumba binini byose ubihereza papa ese ubwo tweho kugira ngo nta buryohe bw'ibijumba binini tuba dukeneye gushaka kumva naringize amahirwe papa mpaye ku kijumba none se ubwo nari kucyanga siba wanyana n'imbwa y'urambonera iyo mbwa none se ugira ngo ndabeshye kuva navukana narya ku kijumba kinini uhari ariko se koko utesheje umwana ibiryo koko ariko ufite ikihe kibazo kandi umenye ko ibi byose biba ari amakosa yawe utaratoje abana bawe ikinyabupfura bagomba kugira bari gusangira n'abantu bakuru nta soni dore gusa uravuga iki aha Soso? Karama papa. Vai hano. Vai uko, vai. Cyangwa byose urabimaze. Ndura papa nawe rwose. Ahubwo se ko aruko naturiye n'urongereza n'ubundi simba natumaze kera. Ibyo bingana kuri bibiriye mu munota umwe. Bana b'iki gihe rwose. Yabihuye. Yabimize. Wagira ngo abicishije mu ryoya neza. Ye baba we. Koko se? Yabimize. Ni rumira waka. Akira ni bibiri. Birye. Ariko se kubimuhaye utariye. Ariko nagira umutima wo kurya ndi gutamira natamira iki akajumba umwana akandeba mu kanwa natamira ikiyiko cy'imboga umwana akamira amaritiro nagira ngo ngize gute umwana nkamira ijisho ry'umwana ubwo urumva nagira umutima wo kurya gute nabirye irire nta kundi byagenda kanjye gushaka ndi mahaho ngo nge turasubira ku mugoroba ngarutse aha ewe nsazanye inzara kubera urubyaro pe